Yes, reka nongere mbifurize kugira ibihe byiza kuri mwe mudahwema kubana natwe gatanu kandi mu karere ka Kamonyi humvikanye impanuka iteye ubwoba cyane. Ni nyuma ko by'ukuri yarashize iminsi ibiri mu karere ka Kamonyi humvikanye impanuka yo mu bwoko bw'imodoka ya hoho. Byavuzwe ko by'ukuri iyi modoka ya hoho yahitanye abagera kuri bane, ariko kuri uyu mugoroba humvikanye impanuka mu by'ukuri ya tripletite yitwaye abagenzi mu by'ukuri barashize. Izi mpanuka zikomeje kugenda zumvikana muri aka karere ka Kamonyi, bikomeje kugenda byumvikana ko abaturage benshi cyane bakomeje kugenda bahaburira ubuzima bwabo. Urabona ko mu by'ukuri ari inkuru ya kababaro, benshi bakomeje kugenda bibaza impamvu muri aka karere ka Kamonyi hakomeje kugenda humvikana impanuka ziteye ubwoba cyane. Ndavuga ko mu by'ukuri iyi modoka ya Coaster yari iturutse Nyabugogo irimo kuzamuka yerekeza mu bice bya Rusizi, gusa yageze mu gace ka Bishenyi iza kuba yagwa cyangwa se mu by'ukuri yagongwa n'umumotari, biza kuba byatuma iyi modoka ya Coaster yari itwaye abantu bagera kuri 41 mu by'ukuri, bamwe babitabye Imana abandi mu by'ukuri barakomereka. Kugeza kuri aka kanya ntabwo mu by'ukuri abapfuye baratangazwa cyangwa se bakomeretswe baratangazwa. Byakomeje kugira byumvikana ko ikikorwa igenzura ni inkuru ibaye aka kanya, ni inkuru ikomeje kugenda ibabaza benshi mu karere ka Kamonyi. Hakomeje kugenda humvikana impanuka iteye ubwoba cyane. Iyi modoka ya tripletite mu by'ukuri iturutse Nyabugogo irimo kwerekeza mu nce za Rusizi, ariko yarigeze Bishenyi iza kuba yahakorera impanuka iteye ubwoba cyane. Ndavuga ko abana bato mu by'ukuri bitabye Imana babiri ndetse n'umusaza umwe niwe babashe kuba bamenyekana kugeza kuri aka kanya, ariko uri kubona ko n'abandi mu by'ukuri bakimeze nabi, aho kandi bivuga ko bashobora kuba bakitaba Imana. Ariko rero mu by'ukuri leta y'u Rwanda ni kire ikikora muri aka karere ka Kamonyi. Hakomeje kugenda humvikana ko abantu bakomeje kugenda bahaburira ubuzima bwabo. Ndavuga ko muri aka karere ka Kamonyi mu by'ukuri harimo umudayimoni, kuko ntabwo ndibuze kuba navuga ko hari hashize iminsi ibiri imodoka mu bwoko bwaho ikoze impanuka hano mu by'ukuri muri Centre Ruyenzi, ariko biza no kuba byakumvikana ko uyu munsi humvikanye impanuka iteye ubwoba cyane kuri uyu mugoroba ku modoka mu by'ukuri yo mu bwoko bwa tripletite cyangwa se Coaster yari iturutse mu by'ukuri hano Nyabugogo irimo kwerekeza mu bice bya Rusizi. Biza kuba byakumvikana ko iyi modoka ya Coaster mu by'ukuri yaje kuba yashyika mu gace ka Bishenyi. Biza kuba byakumvikana ko Bishenyi mu by'ukuri humvikanye inkuru mbi cyane iri kuvayo. Birumvikana ko abaturage bari muri modoka ya tripletite mu by'ukuri bamwe bamaze kuba babura ubuzima bwabo, abandi bakaba bakomeretse. Kugeza kuri aka kanya biratangazwa ko umusaza umwe n'abana babiri mu by'ukuri abanyeshuri aribo bahise bapfira muri iyi mpanuka ya tripletite yabereye mu by'ukuri muri aka gace ka Bishenyi. Byumvikana ko imodoka yaturukaga hano muri Nyabugogo irimo mu by'ukuri yerekeza mu bice bya Rusizi, gusa irimo kugenda igera hano muri Kamonyi by'umwihariko hazwi nka Bishenyi, iza kuba mu by'ukuri yakora impanuka iteye ubwoba cyane. Ndagira ngo abagera kuri batatu ako kanya bahise bitaba Imana, ariko rero hari n'abandi bivuga ko mu by'ukuri bataratangazwa nk'uko batarabasha kuba mu by'ukuri batugezaho amakuru nk'uko bikomeje kugenda bivugwa. Ndagira ngo BTN TV yamaze kuba yatangaza iyi nkuru. Birumvikana ko mu karere ka Kamonyi hakomeje kugenda humvikana impanuka. Ndagira ngo mu by'ukuri leta igira ikintu ikora. Aka karere ka Kamonyi mu by'ukuri gakomeje kugenda kumvikanamo impanuka iteye ubwoba cyane. Ndagira ngo ejo bundi hashize iminsi ibiri muri aka karere ka Kamonyi humvikanye impanuka iteye ubwoba cyane yatwaye ubuzima bw'abatari bake, ndetse kandi imodoka ya hoho iza kuba yakica izindi modoka zigera kuri 6 yangiriza ibikorwa remezo. Byumvikana ko mu by'ukuri muri aka karere ka Kamonyi harimo umudayimoni urimo guteza impanuka nk'uko abaturage bakomeje kugenda babigaragaza. Ndavuga ko n'ukuri muri aka karere ka Kamonyi hakomeje kugenda humvikana umudayimoni urimo guteza impanuka, kuko simpamya ko mu by'ukuri impanuka zibaye ku minsi ibiri yikurikiranyije. Ndagira ngo iyi modoka ya Coaster cyangwa se tripletite yari itwaye abagenzi 41. Byumvikana ko mu by'ukuri yaje kuba yakubitana n'indi modoka, abagenzi bagera kuri 3 bahita bitaba Imana ako kanya. Ariko biravugwa ko mu by'ukuri n'abandi bashobora kuba bakitaba Imana bataratangazwa, nk'uko byahise bivugwa ko mu by'ukuri hahise yagira ubutabazi bw'ibanze mu by'ukuri bukaba bwafata aba bantu n'imirambo yarimo bakabasha kuba bajyanwa ku bigo nderabuzima ndetse no ku bitaro. Biravugwa ko mu by'ukuri batarabasha kuba batangaza bitewe n'uko nyine bahise bahabwa ubutabazi bwihutirwa, bitaramenyekana mu by'ukuri ngo abapfuye ni bangahe cyangwa se abakomeretse bangana gute. Kuri umunsi wa mu by'ukuri turacyarimo gukora iperereza kugira ngo turebe ese abitabye Imana ni bangahe, gusa abo twabasha kuba twamenya abagera kuri 3 harimo utwana 2 tw'uduhungu ndetse n'umusaza umwe. Hari n'undi mugore mu by'ukuri ukomeje kuvuga ko waruhetse umwana wapfanye n'umwana. Ni inkuru ibabaje cyane matoko, ni inkuru ikomeje kugenda ibabaza benshi. Ndavuga ko benshi bari gukomeza kugenda bagaragaza emotion. Ni inkuru mbi cyane ikomeje kugenda yumvikana mu karere ka Kamonyi, hari kumvikana inkuru mbi cyane
hari kuba impanuka buri munsi uko bwije nuko bukeye. Ariko rero mu by'ukuri leta nk'uko byakomeje kugira bitangazwa n'abanyamakuru batandukanye ize kuba yafata izi modoka zo mu bwoko bwa hoho ize kuzigenera amasaha zikora by'umwihariko zijye zikora abaturage baryamye, kuko izi modoka ndakubwira ngo mu karere ka Rusizi none haje kuba hakumvikana indi mpanuka, ariko uretse ko mu by'ukuri yahitanye umuntu umwe yo mu bwoko bw'imodoka ya hoho, ndetse imodoka ya hoho mu by'ukuri ngo nayo ripakiye umucanga mu karere ka Rusizi muri santere hano kuri Simerwa. Ndagira ngo mu by'ukuri byakomeje kujya byumvikana ko ngo hapfuye umuturage umwe bitewe n'imodoka ya hoho. Ariko rero kuri uyu mugoroba humvikanye impanuka iteye ubwoba cyane, ni impanuka ikomeje kugenda ibabaza benshi baragaragaza motion. Ndavuga ko mu by'ukuri kugeza kuri aka kanya ninza kuba nareba impanuka imaze iminsi 2 ibaye igahitana ubuzima bw'abantu bagera kuri 6. Kuri uyu munsi humvikanye impanuka yo mu bwoko bwa Coaster mu by'ukuri itwaye abantu bagera kuri 41, bivugwa ko bagera kuri 5 bamaze ko bakitaba Imana, nibo bamaze ko batangazwa. Nuza ko wabera mu by'ukuri muri aka karere ka Kamonyi, ndavuga ko harimo umudayimoni uri guteza izi mpanuka. Simamye ukuntu mu by'ukuri ashize iminsi igera kuri 2 habaye impanuka. Donc nabuze aho naheriye inkuru, kuko nuza kureba ni inkuru ibaye aka kanya. Ndabikubwira mu by'ukuri nk'umuntu wari uhibere, nabonye abantu bampfira mu maso, mbona abana bato cyane b'abanyeshuri, mbona umubyeyi wari uhetse umwana, mbona umusaza. Donc ni inkuru ibabaje cyane. Ndagira ngo mu by'ukuri iyi nkuru nkuko tuyikesha BTN TV yabasha kuba yatangaza iyi nkuru, ariko muri aka karere ka Kamonyi sinzi nimba uko mu by'ukuri haba embouteillage cyangwa benshi mu by'ukuri bisanisha no kuba aka karere ka Kamonyi ari naho mu by'ukuri umujyi wa Kigali utangira, cyangwa se embouteillage z'imodoka zirimo kwinjira mu mujyi wa Kigali naho zitangira, bikanatuma ari nacyo kiba kiri gutera mu by'ukuri izi mpanuka nk'uko bikomeje kugenda bigaragazwa. Ariko benshi bari kwibaza iyi modoka ya tripartite yo mu bwoko mu by'ukuri bwa Omega yari turutse hano Nyabugogo irimo kwerekeza mu karere ka Kamonyi, irimo kwarenga Bishenyi, iza kuba yakora impanuka. Byumvikana ko mu by'ukuri abagera kuri 5 batangajwe ko bitavye Imana, ariko abandi ntibaratangazwa nk'uko mu by'ukuri aya makuru tutarabasha kuba twemeye neza. Gusa amakuru turi gutangaza tuyakesha BTN TV imaje ko mu by'ukuri yatangaza ko mu karere ka Kamonyi habonetse indi mpanuka iteye ubwoba cyane. Ndagira ngo abaturage bari mu karere ka Kamonyi bari mu minsi mu by'ukuri itoroshye, bari mu bitoroshye, kuko hari abantu bapfuye. Ndagira ngo impanuka yerutse kuba ya mu by'ukuri mu bwoko bwa hoho yaje kuba yahitana umwagenti, ihitana umunyeshuri, ihitana umukobwa n'abandi bantu babiri mu by'ukuri ntaramenya neza, ndetse n'abandi bakiri mu bitaro muri iyi minsi. Mu by'ukuri impanuka itarashya cyangwa se itarabasha kuba yabasha kuba yacokorwa, urako mu by'ukuri indi mpanuka ibashe kuba yaba hano mu karere ka Kamonyi mu gace ka Bishenyi humvikanye impanuka iteye ubwoba cyane. Abaturage bakomeje kugenda bagaragaza motion, baragaragaza mu by'ukuri amarira. Ndavuga ko aka karere ka Kamonyi leta igira ikintu ikora, ko nuza kure mu by'ukuri impamvu haba impanuka nuko wenda ari amarembo y'umujyi wa Kigali bikanatera izi mpanuka zose.